Ushaka amayinite? Ushaka amayinite ya Tigo se cyangwa MTN? MTN. Ushaka amayinite angahe? Ya desi. Ya desi. Wayikorera tugeje. Yaje. Abakozi cyangwa ese ko mbyibagiwe mu rugo wawe? Wibagiriwe mu rugo? Nta kigo nyine yansigira inkweto. Inkweto bajya kuyazana se ahubwo? Oya, kuramo inkweto yansigira. Ariko bajya kuyazana mu rugo. Bereza hano. Ese kuri desi gusa? Kuri desi. Wowe genda noneho unzanire ibiceri byanjye ntarebe tuze neza. Antanze wazigurishije. Ahubwo se umva mbaze mu ni ingofero yanjye se? Ni ingofero yawe. Kuri desi gusa? Oya se. Kuri desi? Ni kuri desi cyangwa ni ipantaro nyikunda. Ese ubu mbaye ntayo mfite koko? Oya. Mbaye ungeze mu rugo nkayabura nimagera uransubiza ibintu byanjye. Ahubwo nutinda urasanga ntanabigurishije. Gusa ngeze mu rugo nkasanga ntayahari. Ibyo ntabwo. Aho kugira umutima mubibaze. Ejo wasanga binahongesha. Sawa nanjye mbahaje. Ubundi abanyakigali mwigize ibiki? Urarije rero ushaka kuntuburira mba nkorera MTN ntabwo nikorera we. Ariko ubu tujye mu bujyana n'ibi. Mbanze nashimishije gato. Namukubise. Mucuzi. Ese ntabwo. Meze bite? Amakuru ni meza. Utaherutse kongeraho sera. Nayaguze amafaranga. Amafaranga wayabonye? Nayabonye ndayafite. Ariko nandeba nkahita nkorwa n'isoni. Ariko se mana gute? Ndishyira ahubwo ndebe neza. Uri cyiza ndonzamuze kaguta. Ngo meze bite se? Meze neza. Ariko windeba cyane. Mbese ndahita nkorwa n'isoni. Ngufashe iki? Ngufashe iki? Amayinite. Uha amayinite? None se kandi noneho waguze telefone? Narayiguze. Ngaho. Iri hehe? Amayinite yo mu rugo iracagitse. Uha amayinite ya MTN ya Tigo. MTN cyangwa byose ndabifite. Byose mama MTN. Na MTN. Okay. Cyangwa nyagure kuri telefone yanjye. Oya oya. Oya kuri MTN. Yego nyagure kuri MTN. Ese ugiye guhamagara? Ugiye guhamagara. Guhamagara mama ndagiye kumusura. Icyo none ko wanyatse. Ntabwo nakwanditse turacyari kumwe. Yego. Yakira mwiza. Washyiramo izawe se? Shyiramo izanjye? Kandi ugiye kugura amayinite kuri telefone yawe? Shyiramo izawe tugiremo izawe hari ikibazo. Ariko micuzi nawe rwose urasetsa. Urasetsa reka nshyiremo ntari 9 7 6 7 9 9 0. Yewe se. Wowe. Nyine jya nsizemo nimero zawe zanjye. Ndabona z'amayinite. Nese ubundi ufite amafaranga make. Yaguha ndayafite. Kandi ndagukunda. Urankunda? Ndagukunda. Wowe ni imyambaro yawe. Iyo nkurebye mpita numva isi nyikaragiye. Byonyine wowe urabona. Mbona nambaye neza. Look at me. Wowe urimo kubona. Look at me. Wowe urimo kubona. Urimo kubona imyenda yawe wambaye. Imyenda? Banameshe. Uri kubona wankunda? Uyu mpamvu mbitedeshe nkahita numva ubushagarira burazamutse. Banza unyumve gato. Micu, umva rero ikintu ngiye kugusaba. Kugira ngo ukundane nanjye. Uri kunyumva? Ubwo ndeba. Kugira ngo ukundane nanjye jyewe. Genda ushake amafaranga nk'10,000. Ubundi uzane njye kugura amavuta. Amavuta se ni ngombwa? Amavuta ni ngombwa. Impamvu uri kumbwira ko nkunda ni ukubona ndi gusa neza. Urabona njye nawe dusa. Usa neza nanjye niyo mpamvu nagukunze. Ukatumye wambonye. Ufite n'ibibuno byose we. Wambonye? Nakubonye. Wagenda ujye gushaka amafaranga. Ariko ko nkubita ubushagarira bukazamuka. Winkuza uri kunyirigita. Awa. Nawe genda ujye gushaka amafaranga. Nta kibazo. Genda ujye gushaka amafaranga. Urukundo nuyazana ndaguha. Ariko nicikanye shaka vuba. Ikindi genda uyazane ubundi urukundo ndaruguha ujye gushaka amafaranga. Nayo ngayo. Ayazana ariko ndabazwa. Sawa. Byagenze gute ko muri kurwana? Ntabwo urahagaze. Imbabura wari ujyanye ni iyawe se? None ni iyawe. None se wowe se wowe Injamani urajya kuzivanga n'imbabura yanjye wowe. Wamubwiye akandika. Urajya kuzivanga n'imbabura yanjye. Ninde uvuga kwibaza? Ninde wanditse? Wanditse nitahi. Uri kubona imbabura yanjye ari injamani? Ari imbabura yawe se hari icyo mbona mfite? Hari ikintu mbona mfite se? Imbabura yanjye uko nari injamani none wari uri kwirukanka ujya. Ariko wanditse. Reba ahantu igihe uhera unyirukansa mureke gute se? Wanditse. Wowe urajya guhiga injamani ukaza no kunywa imbabura yanjye wajya mujya guhiga akazi mwambwamo. Wanditse Wamuzi? Uyu nguyu uramuzi? Ndabona nawe. Reka nyike rero. Avuga iki? None siri kumubonera ko polisi ibereweho iki? Mbese polisi ibereweho? Mureke twumve ibyavuze. Wasanga atanakwibye. Polisi nisanga? Nisanga uri kunkubita. Bangu nuhano ibintu uvuga gusa. Gumaho ntuhagurukaho. Cyangwa wese wongere wirukanka. Byagenze gute rata? Sinzi ukuntu byagenze. Yewe iyo mbabura gikuye mu muhanda. Mu muhanda hariya ni mu muhanda. Mureka babanza tuvuge. Hariya ni mu muhanda. Uri kumwihanira se polisi. Wanditse. Ariko iki ngiki urakizi. Oya nawe abantu barwana. Uzi ahantu mvuye nirukanka amanuye. Wasanga atareba y'ibyo bwo ari umuntu wari uyigutwaye yarayikuzaniye. Ikigoryi kiraje kimenera amakara inkono ya. None se wamureba? Namureba gase none se kutajya kureba kuri polisi ukaza kumwihanira wewe. Aho polisi aho nyumve. Nujya kuri polisi surungukira. None se nimba uzi ko utibye ufite ikihe kibazo? Nujya kuri polisi surungukira. Kwisobanura. Umva nkubwire. Uze kwisobanura. Umva nkubwire uburyo ibintu bimeze. Genda gakira ko nanandekura nirukanka wambwa umbarata nirukanka uramwirukaho ubwo ngo ahantu yanyirukankiye hose urahazi. Kandi ari kuvuga ko atigeze Guturuka hariya ruguru. Yabisanganye. Uretse kunyumvira rata atarurukanye ruguru wagira ngo ni imbwa iri konyirukanka. Ubwo nyine urumva yarabyatse. Baretse n'ibiri. Yarabyatse umuntu kandi njyewe ntabwo ari ngombwa kwihana. Kwihana none imvura yagira ngo nigenze. Birakureba. Yaratambwira byagenze gusa. Umva rata sisa urumva njyewe uyu nguyu natoye imbabura mu muhanda urumva ndayirangije. Umuhanda ari mu muhanda. Wagabanyije amagambo ndekora. Njye nagusanze mu muhanda. Urimo ashaka kurwana se. Agukubita wowe. Ngaho rwana. Wowe nta rugo nyumva. Rwana se. Rwana. Rwana se. Ushaka turwana. Barata nkubwire se. Ubu buryo ibintu byagenze. Njyewe uyu. Ariko se sheri. Debera nawe. Ni sheri. Bimeze bi. No byagenze gute? Niwe mutuma kujya kwiba. Kose ninde wiba? Umva wiba. Uherutse umbwira ko ugiye kunzanira ibihingwa rishe. Sheri wawe utuma kujya kwiba aterura inkono z'abandi kumbabura. Kandi ubundi kakantu k'akagabo kagira umunwa. Umva rata musheri wawe. Ino mbabura. Banza umurekure nyine. Banza ndekure. Ikibazo ndi kukubaza. Nirukanka uramwirukaho. Ngo ntabwo nakubiswe umuntu ankunda. Kumvikane nirukanka njye ntabwo niruka uramwiruka. Ntabwo ari bwiruka. Ntabwo niruka. Rata nsobanurira sheri. Reba hano. Iyi mbabura uri kubibona. Byagenze gute? Ko mbona imbabura n'imifuka byagenze gute? Byagenze niba ari sheri wawe umugore wawe mubwire. Ni iki wakoze? Cyagivuye si wambwiye ngo ugiye kunzanira 10,000 ngo none nindangiza ngo ngiye ngende njye kugura amafu. Wese 10,000 bagiye kubizana mu bijura. Ikibazo cyanyu rero mwese nimwe ndabareba nkabona. Gusa n'amakara. Gusa n'amakara. Mbwira nari inzoga. Sasa reka umva nkubwire. Tuvugane ndeba. Saba uno mugabo imbabazi bari kumva uzongere kwiba. Ntabwo nakukunze nzi kuri uwo mujura. Uba wiba. Si unaje umugore aho kugusaba imbabazi nawe. Jesus is Lord. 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 Wazizi. Wazizi wa. Ha. Ama umucu. Ya. Mamaze bi. Ayo kutuberukana wampobera. Kare kujya muberana n'abantu bugufi. Aho wagiye wibakora mugufi da. Ari nanjye natezaga. Komera reka. Agira gaje. Ako komba nagiye gura umutinganya. Ibyo ngibyo bibereye imicucu. Umuntu maze mara kuko utangiye kunkanda sijya n'ibitoki. Urikumva hari voka zahiye rero. Yemenyereye utuntu tw'udusiporo. Umva rero nkubwire. Iyo mvura ngemba nkanze. Ubukanda. Agatanga umugore wawe utaramugize ngo azahariye. Dutebe. Niki kikuzana? Ufitiye amakuru? Kagira inkuru rero. Umva rero ari ukugira banza ushyira aha ngaha ya byeri. Usogongeza. Ni ku mugore wawe nabi. Ase hano se kugira imifuko misa. Ngibyo uvuze ni biki? Neza kuko ikintu kirankanze gikomye hano nga. Hano ni amatungo. Ni amatungo washyizemo. Aya ni amatungo. N'iyo kibazo rero naringize ngo nindegere. Mico. Umva se ubu. Terari ngaho ngaho. Iyo fanta urayigura cyangwa ntabwo uyigura? Fanta ndayigura nakubwira. Nako ni bye. Fanta ze ngende mu rugo. Yabaye ikese. Yabaye ikese. Warankubita nyine ya nota y'umutuku ubundi mpite nkwereza amakuru. Ni umugore wawe ntabwo ari ayanjye. Ni inkuru nziza se, ni inkuru mbi. Ntabwo mbizi. Ibyo byose urabimenya uko amaze gupesa. Oya. Wenda Mucu. Aka abantu bagufiya ku kimweme. Mucu. Y'amafaranga afite mu rugo rya gatatu. Mucu. Yo mu rugo rya gatatu. Mwamaze twe turya rimwe tukanywa ibintu. Ndanyumva rero. Ibigage imisururu. Imisururu kabisa. Icyayi kitarimo isukari. Cyase se waba wakitugurira. Nta n'icyo mu igikoma wapi. Ushobora kumpereza amafaranga nkakurabo. Ntabwo nkubwire rero. Nicyo ubwire. Ntiyatabure. Amafaranga aravuna.